Minisiteri y'uburezi ivuga ku mubare w'abana b'abakobwa batsinze ibizamini bisoza amashuri abanza n'ay'icyiciro rusange muri uyu mwaka wazamutse bitandukanye n'uko byakorwaga mbere aho abahungu n'abakobwa babaga bafite amanota atandukanye bafatiraho mu mwaka w'amashuri ushize ngo siko byagenze kuko hatigeze habaho kudohora ku bana b'abakobwa. Uyu ni umunyamabanga wa Leta ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye muri Mineduke Isaac Munyakazi. Guhigeze habaho gutoranya abana b'abahungu n'abakobwa ngo hagire abafatirwa ku inota, cyane cyane ko ibyo byiswe gufatira ku nota rito ku bana b'abakobwa byajyanaga no kubaha imyanya mu bigo, aho bavuga ati bigo dufite byakira abakobwa birasaba ko dufatira ku nota runaka rituma wa mubare dukeneye kujyanayo tugeraho. Ntabwo byari byo kuvuga ngo inota umwana w'umukobwa yafatiwe ku nota ritoya ugereranyije n'umuhungu. So uyu mubare rero twababwiye batsinze uragaragaza abana batsinze muri rusange, kandi amanota yafatiwe n'ariya yaba ku muhungu cyangwa ku mukobwa. Imibare itangwa na Minisiteri y'Uburezi igaragaza ko muri rusange abana bari ku kigero cya 84 n'ibice 8 ku ijana bari batsinze umwaka wari wabanje, bakaza kugera kuri 85 n'ibice 4 ku ijana mu mashuri abanza. Naho mu cyiciro rusange umubare w'abatsinze ibizamini wavuye kuri 87 n'ibice 24 ku ijana ugera kuri 89 ku ijana. Abanyeshuri baje imbere mu gutsinda ibizamini bisoza amashuri abanza ni Rubayiza Ngutete Krista ndetse na Manzi Eme Preze mu mashuri abanza, naho mu bizami bisoza ibyiciro rusange ni Mico Soster ndetse na Mugisha Eme Césaire. Minisiteri y'Uburezi ivuga ko abo bana batangira gushyirwa mu myanya kugira ngo bamenye ibigo bazigaho n'ababyeyi babone umwanya wo kwitegura. Muri iki cyumweru, mbere yo ku cyumweru, turaba twabashyize mu myanya. Turaba twabashyize mu myanya bose, mu mashuri biga bataha nayo biga ba mu bigo bacumbitse. Uburyo nta mwana n'umwe muraba utazahabwa ikigo. Kwa mbere hakoreshejwe bwa buryo nanone bazagukoresha bamenya amanota yabo, nabwo bazamenya ibigo bashyizwemo kwa mbere. Bazaba bafite icyumweru cyose cyo kwitegura bazi n'ibigo bazajyaho n'ibisabwa. Guhera kuri uyu wa mbere aya manota ababyeyi n'abanyeshuri barashobora kuza kuyabona hakoreshejwe uburyo bubiri buri mu bw'ubutumwa bugufi, aho bandika icyiciro barangije ubundi bagashyiraho akarongo mbere yo gushyiraho kode y'umwana, ubundi bakohereza kuri 489 cyangwa se bagasura urubuga rwa REB bakajya ahabigenewe bagakora nk'uko tubivuze hejuru bagashyiramo nimero y'umunyeshuri n'icyiciro yigagamo. Debut consolé Iradukunda Royal TV.